Nk'umuniga we nimba wagutiye ghetto, ugahita akubwira ngo nyiri ghetto akakubwira ati: "Rero hano tugira landlord wa danger, uko muryana kose nimusakuze," ukanamurya buragi. Bibaye ngombwa ko dukora nk'akaririmbo, tukagakorana, kagahitinga, bikagera hariya haba Juno, twajunana. Junana. Icyo ukunda ku mubiri wawe, Yaka, ni iki? Partie ukunda ku mubiri wawe? Hari ushobora kuvuga amano, ushobora kuvuga intoki, ushobora kuvuga iki? Ni igitsina cyanjye. Nubwo ari gatoya, ariko karahari. Njyewe kugira ngo nkubite umugore, nakwishyura undi mugore akamukubita, nkamwishyura. Bavuga ngo barwanye. Ni abagore babiri barwaye. Nibyo byiza. Ariko nkamubwira nti: "Upime ku mbavu." Niba ukunda umuntu ukamwiyumva, mumuhe sakindi izaba ibyara ikindi. Ntabwo mperuka gusambana, ashaka gukorera aho ngaho ndabyanga. Abahungu akenshi baba bashaka gukorera ngo ntabwo barira ibombo mu ishashi. Usenya ingo z'abagore, agenda aratangaza kunyara ngo yarakunnye, ibintu nk'ibyo. Ariko hari hashonje. Ariko ubundi mureke tuganire. Umugabo uzi ubwenge, ufite ubwenge, wizihiza ute birthday? Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Wizihiza ute isabukuru? Erega ugatanga n'amatangazo ngo ejo bundi ni anniversaire yanjye, ugakora na shoot, ukifotoza, ugakata na cake, bakanagusiga mu maso. Umuntu ufite ubwenge uzagenda mu rugo bakaguha umwana w'umuntu ngo uze umufate umushyire mu rugo iwawe. Umva nshuti, abagabo bavukiye kuruha, ntabwo bavukiye kwishima. Rekuza amabinga, umenga n'inkono y'abatwa. Soni ugaserebura anniversaire, rega ejo muri anniversaire yanjye n'ubwanwa n'agatuza, nta soni. Nongera ndi. Harya niba nibuka neza, si we wakundanye n'igisambo? Ntagisambo, kandi ntabwo ko bitari byavamo nyine, kuko yanze kureka kwiba. Kuko uracyagikunda, ariko cyanze kureka kwiba. Kuko ndabona sinzihanganira ubusambo bwe. Kenisi yagize ibyago akundana n'igisambo. Kugira ngo cya gisambo uzemere mubane, bizagenda bite? Ubwo nyine yareka kwiba. Yareka kwiba nkabibona, aretse kwiba twabana, akareka no kujya mu bagore. Umva, niba ufite ikibazo cy'amafaranga, ufite ubukene, urumva, ntutinye kumpamagara rwose, sibyo? Umbabarire, umpamagare cyangwa unyandikire rwose, unyandikire dusengere hamwe twese, kuko nanjye ndabikeneye. Ariko buriya Imana ni umukozi w'umuhanga, yaremye umuntu, iramupanga, imuha ubwenge n'ubushobozi bwose, ibona ntibihagije, imuteraho igitsina. Ariko cyo ntacyo cyari gitwaye pe, ahubwo imbaraga yagihaye. Ikinyagwa gishaka gukora, ubwonko bugahagarara, imitsi ikarega, amaguru Kanyoyobe ko nta kariso nambaye. Ntabwo. Urashaka kuntandaraza kubera iki? Ubwo kiriwazi. Kiriwaze nyine. Kiriwa njenje ya katika libonge. Ejo bundi mperutse kuzana umwana w'umukobwa aha ngaha bita Sandrine, turimo turira utunyama, abantu barampamagara, abantu baneje umutwe ngo Yesu wa mipango ngo urwo rwana ngaragaza. Rero nabaza ni ibindi byana, nabaza ni ibindi byana. Kanono mwere. Wowe banza witurune neza. Bajyaga bambarira ko data we. Oh my Ndabyemeye. Kwezi rakeje mukunda gushinjanya sida. Ubundi sida mu magambo arambuye ni iki? Sida. VIH. Ndetse niyo bari babaje. Oya, ngewe kuko ntarayirwara sinzajya no kwipimisha ngo ndebe aho bapima biba byanditse n'ibisobanuro, ngewe ntabyo nzi. Yakaba yirwaye nabivuga ahubwo ibisobanuro by'ako gakoko, agakoko k'inyuguti ebyiri, sibyo? Sida, se ivuga association. Nimba harimo association y'indwara. Oh no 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 no. Njye Kabasoni impamvu igihe twirukanse twabonye abantu batuzanye nabo birutse turavuga ati ndo badutahana nawe twe turasohoka ko turagenda hano muri Canada bantu banjye bo muri China umuntu wakuzanye urabonye arirutse arasohotse ubwo wagumye uririmba akonyumvira bano bakristu ndagasa watahute ndetse ndambika mikoro n'abantu banabibonye nakuyemo n'inkweto nashatse no kuzifata n'intoki ndavuga ati byasa nabi bankamera. Oh my Nyakugira Imana rutanga rw'amaboko terekera ababazimu barimo kudukuramo imyenda bakaduta ku gasozi twambaye ubusa baceceke. Hanyuma ba pasiteri ba potire ba musenyeri ba padiri ni musenge Imana y'u Rwanda muyihuje n'iya Isiraheli n'iyo mu ijuru bitabara b'i Rwanda twisubizeho akenda. Ya mazina yose bayahuza mwambaza Imana y'u Rwanda itugoboke ibitari ibyo ibitari ibyo ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga zihemuye abakwe n'abakazana. Oh my ngo umuzigo wa yamano boro ubwo se uzagira umunwa kugeza rya ngo abaniga barwaye depression bareba umuzigo wa yamano bareba akabanda zabo ngo bakarwara depression bakarwara bakongera bagakubita umva ngo akanyamerika kari kuvuza umuhuha kubera umuzigo wa yamano. Cyakoze yama wabo ufite umuzigo nanjye wajya kureba imizigo nkatinya iwawe nawe ubonye ndabyindimo. Ajya kundirika w'umuntu yafashe inzira akagenda. Njyewe najya kumukura iwabo. Nigeze mva nayo kandi babwize ukuri, ariko azagende maze urebe ko nabo nari mbaye. Yakubundi ubwenge ufite wakaba uri mu Rwanda, ariko ubugoryi bwawe n'abadayimoni bagutsikame barenga 50 batumye ugera ku kibuga cy'indege uragaruka. Umudayimoni urimo wowe narashwanye nk'uko umugore wawe mushobora gushwana umunsi yakureze ingeso mbi yo kudaha umuceri. Inkweto nziza ukayijyana ukayigurisha, yanjye n'umugore ukamujyana. Ariko none reka nkubwire, umugabo ntugurishe ibyo yahashye. Ese Nzovu kubera iki ukora uko uvuga ibyo, kuki utabyara na mama Queen? Ese uri umugabo we wabyara n'umuntu ufite agapira mu kaboko? Umugabo ntugurishe. Niyo mpamvu utazigera wubaka, uzamera nka roho mbuzerere paka. Yakataguze kara gafuka k'umuceri yakwiba iki ngo agurishe, niko yawuhashye. Ariko rero Nzovu nawe ushikira amavuta. Umva inama ariko kugira sha. Rero bagabo beza ni ukuri mutubabarire pe, mutubabarire ikintu gihinduke. Abagore dukunda kurongorwa, abagore dukunda kurongorwa we. Uzi ko nacyo kiba cyarazanye abagore muri urwo rugo. Ni ukuri nicyo kiba cyarabazanye. Oh my God. Ariko n'abantu barabizi. Uzarebe iyo umugore ashatse umugabo agasanga umugabo ni ikiremba, nta n'umunsi wa kabiri aharara, bucya ahita yitahira, ntabwo aho hantu yahaba. Nicyo rero cyemeza yuko abagore tujyanwa no kurongorwa. Niwemera njyewe nawe tugakundana, niwemera tugakundana, sibyo? Mwijeje ko ntacu uzamburana, ntacu uzamburana. Aguhorere rwose kuko ubundi tugiye gutandukana, nizo nzira za nyuma. Iyo bizi nk'iya yudiye gumane. Ndagukunda nubwo tugiye gutandukana. Aba nawe wambaye afite kabanda nzima. Babujyana nubwo bushita ubwanyu, bushita ubwanyu bumeze nk'ubushita, nk'imitsi. Imitsi ireze, ibaza nawe umutsi wawe uri ku karubanda umeze nk'uw'ikijumba. Uyu mwana yaba yarabonye kabanda nyinshi, niyo warabonye na kabanda y'ikijumba ndakwemeye. Mana agatsi, hari ukuntu karoti yerera mu butaka ikera buturi, ikera buturi kakaza karanutse, wayirandura gutya ukabona akantu kaka bamwe muri mwe ntimunasiramu. Ariko zaburi nka buriya jihadi wowe yibagiwe ye? Yibagiwe. Yibagiwe na ya filime aragukoze. Oya. Hari kuri umunyarwanda niwe waciye umugani Patrick agenda gake aravuga ngo usekusuze ejo ukanya. Hari n'uwavuze ngo umunyazira undi urumva. Dore umugabo nanjye untera iseseme. Umugabo ufite umugore akamusambanya guhera ku wa mbere ni inshingano, yego birumvikana. Akamusambanya ku wa kabiri, yego ni byiza biraryoha, uretse yego ni byiza biraryoha, nibyo ngiye kuvuga. Akamusambanya ku wa gatatu iminsi 7. Urongora umugore wawe nagusiba, yanakubwira yacishamo umunsi umwe ati sheri ko ndushye, warangiza ugahita umubwira ngumva ngo ntabwo ari wowe ugifite wenyine. Ngo n'ahandi ngo kirahari, ngo urakinyima se, ngo waje hano gukora iki? Umugore yaramamagaye arambwira ati Tesha, ati ariko ko mwirwa muvuga ku bagore n'abagabo, mwazavuze ku mugabo uzagakubita umugore akamukubita yarangiza bagera mu buriri akamubwira ngo hindukira nkumpereze umupuri, ukakimuha igitama amarira. Nyagasani Imana, nongeye kugushimira wowe uduhurije aha ngaha kwa aya masaha. Tukaba dusoje ikiganiro ku imbaraga zawe Mana, nkaba nkuritse urubyiruko ruri hanze n'indaya ziri hanze, kuko uburaya burakabije Mana Nyagasani. Ntubarimbukishe amazi nk'uko warimbuye Sodomu na Gomora, ariko Mana ugira icyo wakora kuko birakabije, nanjye ndimo kuko nanjye ndi umukiriya wabo. Conjuga verbe aller au présent. J'ai aller, tu es aller. Et nous sommes allés. Vous...